Ikinamico. Mwiriwe yemwe abahano, yemwe abahano, mwiriweho. Mbese wiriwe? Mwiriweho. Yego. Reka da, nashuhuje mbura unyikiriza, mwari muhuze? Twari duhuze. Baruzisubira. Nyokwe, muri hamwe, mwiriweho. Mwiriwe. Yego. Amakuru y'iyi minsi ko tudaherukanye? Yewe, amakuru ni meza. Komera. Maze rero muri hano nayo gusa naho wagiye gutira imfizi. Yego ye. Hari amagambo nagushakiraga. Araba ari mahire. Ni mahire, uretse ko muri iyi minsi nagize ibizazane nkanike kabazangiza ikabura izuba. Wahora n'icyo ko ari urwa twese. Yewe, ayo byago bintabura ibindi, naciye n'agatoki kanjye ngira ngo nzakuremo udufaranga nihere umuhinzi anteturure, none karatemye. Yo, uzi ko warigushije. Ah, nashobewe ahubwo rwose, niba hari udufaranga wandusha wanguriza rwose. Erega burya ifaranga, agafaranga ni ihembe ry'imbwa. Yewe, muri hano we, igitangaza. Niko se wa mugabo we, yakuruhije. Uko ubyifuza we, nkawe wumva wakenera nkangahe? Umva, njye nkurikije ubukene mfite, amafaranga nifuza sinayabona, ariko mboneye byibuze nk'2000 waba ungana rukazabwa wambyaye, kandi nanjye sinzagutetereza kuko waba nkuyahaga. Yewe, sinakubeshya rwose. Iyo nakubonera makeya. Gusa ntiwaba umbyaye. Kandi ariko ni ko ari wowe nyine. Aho ubundi amafaranga biraruhije. Wahora ni jyewe ubizi. Reka nkurebere ko yewe akiranga 1000. Oh, niyo nari mfite imbere n'inyuma. Cyangwa ntunkoreye, urakoze rwose, ni impamo. Oh. Ngize Imana, ni impamo. Ndajyana ahangaha nayo rwose, nayo nzi ko ari bungirire akamaro. Ese ko ariyo yayo, ko iby'amafaranga bikunda kuzamo ingorane? Usibye ko wenyine mpora nkwizera, wumva urishyuza aya manywa ryari? Wumva rwose muri hano nta kibazo aho ngaho. Dore season yaratangiye. Ndabibona nanjye. Uretse kuza ko nta kazuba, naho nzagushakira vuba da. Ngende n'ubundi nsanzwe nkwizera. Kandi iyo mbonye naho nagusha nahita nyaguha rwose. Ntabwo wundi tujyana, nzi yuko uzajya Ese untunganiriza. nigeze ngwemukira? Nanjye hari imyenda mfite nshaka kwikuraho nyine, nuko mbaye nkubabaye nyine, kuko nawe ufite ibyihutirwa. Humura rwose, ibyo ari byose uku kwezi turimo ntigushira ntaguhaye, ni impamo. Urakoze rwose, ahasigaye reka ngende njya gushaka umuhinzi, nawe usigaye mu dukaha twawe. Ngaho gerageza. Rwose urakoze rwose, ndagushimiye, ni impamo. Ugize neza nawe. Ngaho rwose wirirwe, ni impamo, nzagushimira. Aya mafaranga ndabonye, reka nyarukire hariya mu kabari maze mbaze muhe agacupa kamwe, saa cyenda izabyara ikindi. Wagira ngo ibisisiranye bankingira. Mwiriwe nyababiri we. Komera komera, rusisibiranye we. Ye. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Ese kugannye inzozera ntawaguherekeza ra? Ye, oya, ni impamo da, reka ntakajyamo. Ah, Eh. kandi kuko ari wowe imifuka iruzuye. Oh, rwose rwose nyababiri we, rwose nawe urasa ko Wambwiye nkaguherekeza ko nabwiriwe ra? Ni impamo yahigaga yahijanja. Hanyuma iyo ntambwe yawe iri kubusa. Rwose nanjye nkaryo, ni impamo, yego. Igendere nahejo kuko ngukeneye cyane. Hey. Ndagukeneye rwose, ejo nzakuzinduka. Ye, tuzaba tubonana ubwo nahejo. Nzakubwire ngo ufitiye amagambo kandi andi ankomereye cyane rwose. Ye, ngaho. Komera komera ye. Nanjye ndihuse. Yego yego. Ye. Ahire kuronka. Ndaronka se, ndabizi ugira ngo. Ariko rero nuko. Eh. Eh, yamenga data. Sibara nuko batenda ukabara abantu babonye urwego ruyoshyera. Kajya kurebara. Eh, ese sha, jye wambanje ko nanjye mfite ayanjye. Ntimwakire mukagira imana. Ah, mpereza numva urwagwa. Ubundi nakwimaga ngo mpende. Urumva ukuntu rumeze? Ah, aho mbikenge. Mbega urwagwa, ni urwagwa ra? Kanumve. Nturwagwa. Yewe sha, yewe wowe upima. Ndagusaba. Mpereza amacupa atatu aho ngaho. Atatu. Atatu, na bariya bagabo ubaha abiri. Bariya. Rwanda abiri. Ndasakiwe uyu munsi. Natwe ntitwibagirwe. Baba rimwe namwe. Ese ngewe wampaye ra? Ndasakiwe tu. Uwaye ari uwayihishije. Nuko nuko. Oya wese njya amenya aho unywera. Umukungu wawe ni uwayihishije jyana. Yakire rata. Usomereho. Nuko Ahubwo uje twicarane. Uyu munsi ahubwo uyu munsi ndaryiriza. Wandicarana n'umugabo. Ndaryiriza. No dusanzwe dusangira cyane. Koherereza nta kibazo. Oya, sirabahaye se kandi? Uyu munsi ndaryiriza. Wanyibutse ko nanjye najyaga nkuhebuka rwose. Ariko rero wowe ntabwo ujya ukunda gusengera, niyo wabonye sinzi ahantu ujya wowe. Ariko rwose wamugore ejo sinagushatse nkakubura. Wamburiye he? Ejo sinaguhize mu bubari bwose bw'inaha nkakubura. Ejo Ejo ntabwo wanshatse, nari ndaha. Umugabo natanga ni kahamuheto. Koko? N'impamo y'Imana. Yaragushatse koko. Yarashatse. Ntabwo akubesha. Basi ngaho nibaguhe rimwe. Nuko. Uramukoreye ahubwo buriya. Yewe wowe upima. Ndakumva. Ufite urwego rungana iki? Ruracyahari ariko yewe. Uramenye urusigaye rwose ni urwanjye, ni urwanjye. Do ntureba? Dusengera. Dore iyi note ntivunje, iyi note ntivunje, ni wowe uri buyivunje, uramenye. Hasigaye amacupa nk'arindwi. Uravunguraho na rimwe tukavumbara. Yose ni ayanjye. Arindwi. Yewe mumpere, ongera umere uriya macupa abiri di. Uriya wo hirya. Natwe ubu tuzanira Natwe ndane. tugiye kukamara. Nimwakire, nimwakire. Murakoze, murakoze. Oya nanjye rega amafaranga nanjye yashize. Twashizemo rwose. Se mwe ntimusomaho? Amacupa nasigaye ni ayanjye, mpereza. Uragwa. Ayo muzane n'utundi tune. Tune. Hanyuma uze mpite nkwishyura. Uriya mugabo arahagaze. Tumbaye. Ndashaka impamvu yawe wampaye. Kamwe cyambona amafaranga. Ariko Rusisibira, Ntamenye aho munywera. Rusisibira. Ubundi kutajya gusengera bigeze aha ngaha mu macupa angana kuriya, ukajya gusengera Sinsengera. atanu atanu. Ngenda sengera sha. Uyu munsi rwose turahaga, turahaga pe. Yasengera uretse mwebwe iyo mwabonye amafaranga umuntu atamenya aho munywera. Aha ntabwo dukunda kuyatsimbararaho natwe. Ngwino se nkwishyura amafaranga yawe. Muragiye mbese? Urimo nkwishyura amafaranga ndumva. Urakoze rwose. Ntabwo rumaze no kugera. Niba twongeraga tukabona kandi ejo kameze nk'aka ngaka. Ndabagarurira angahe? Babonye. Nyirarutano. Iratashye, iratashye, Wagukoze n'impamo. Umugabo. Ayo urusisira ntizapfa, urusisira ntabwo zapfa. Yewe urusisira ntacyo zaba zapfa rwashe urusisira ruriya musheza ahubwo n'ibiribwa amafaranga ye nzamukarabye yewe rusisibiranya ntahavubeto. Rubirata, Robin, Rubirata, ukambere ku mutwe Rubirata, Rubirata, iyi nzu Rubirata, iyi nzu ni iyanjye, yawe wakingiye ubwanjye rusisibiranya. Icyo gihugu cy'inzu mba ndi wenyine. Rubirata, nakingura inzu Yewe, urugi washatse urugi ndarumena. N'abajura nzumva bakinguye Urugi hejuru. ndarumena, Rubirata. Nawe se buri joro, buri joro ninde wasinze? Ni we. Ninde urara ugenda ijoro? Ni we. Ninde urara utukana? Ni we. Bagenzi banjye we. Rubirata. Nijoro ryanga rwose. Rubirata wowe. Abandi bagabo nicyo gihe bazira koko. Wowe Rubirata, ubwo wanjye nagushatse ingurira. Injira. Nakubanye uri he yuko? Nakubanye uri Rubirata. Ariko mwakabyara mwe rwose, ubu ndaza kugirana iryo tarongo ryashije ritari riteretse ku meza. Rubirata uri umugore w'umunyarwanda wowe gushyira ibintu mu nzira itara. Urusindiye ritari ahagaragara. Mu nzira wayishyize, ishyira kure iri hariya. Yewe, ubusinzi bwawe burandambiye rwose. Ubu koko turarara mu kizima ko nta n'ikibiriti ufite? Ni wowe wa mugore wasize. Yewe, nta na peteroli nibura ngo ucane akatadobo. Ubwe kandi iyo nkureba ndabona wowe wasize wowe. Mwinywera cyangwa uzibuke nibura kugura ka peteroli. Ndabaze nayanjye, nanjye nzanywera, nzanywera amafaranga yanjye, yagwere amafaranga ye. Bagenzi banjye we. Nzanywera gusa. Nararushye koko. Nzanywera. Ntabwo y'amafaranga ya zapfa waje. Ntabwo numva ukuntu nzajya, nararushye, nararushye, nararushye. Usi? Ninjye waje kuruhira hano koko. Wowe urubirata, wowe washatse, wowe umenye ko ufite umugabo mwiza. Ntabwo kujya gucurama ku buriri, dore ndinaniwe. Abukayira ave. Mbana mbari maniriwe ndumira, ndebe ko naruhuka, niwe unkundiye. We bubu riyereye kwiryamira. Yemwe hano mwaramutse. Mwaramutse. Mwaramutseho neza. Mwaramutse. Komera komera, waramutse Rumina. Waramutse Nyabaga. Waramutseho neza. Waramutse neza. Ni amahoro se? Nyoya ni amahoro rwose. Nuko nagira ngo ntasanga mwagiye guhinga muri ya mirima yanyu ya kure iri Mageregere. Ni kuko nifuzaga biwawe cyane. Ni namushakaga rwose. Aha, mbega n'uyu munsi ugira ngo turanajyayo? Nabonye twabyukanye intege nke. Eko se arakanguka ko numva ari munini. Yewe. Yewe ra. Yewe. Yewe. Ariko yewe kanguka. Rwose umuntu asinzira nk'uwapfuye. Kanguka ariko. Ndenda mukangura kongera kwisubizaho ikiringiti. Kanguka ariko. Yewe kanguka, hari ugushaka. Ariko ni ibiki uyu mugore rwose? Dore hanze hari ugushaka. Yewe kanguka, dore ni munywanyi wawe Nyababiri ugushaka. Ni Nyababiri? Kandi ngo ntashobora kugenda mutabonanye. Kanguka. Mbega umutwe. Kugira ngo sina umutwe ye ariko izi inzoga harira ntibari banduse. Narye pe ibyo kujegera simbona amahito z'inzoga ntabyaye ibishoboka ngo nziveho. Waramutse Nyababi? Waramutse neza Rusesibira. Yego. Komera komera. Kandi yabusa n'uwaraye inkera arawaraye bikeye. Akareka wa mwana w'umunyarwanda we. Waraceceka byaba rusara. Aho wanyuze haho wiho. Ejo rwose sinzabona humanya agacupa. Ariko ceceka narekanye. Nyamara ntakubwira ngo nguherekeze ukantera utwatsi. Kugira ngo se gerereze uko biri bugendekere. Yewe. Ntabwo reze uko biri bugende. Umutwe rwose ndumva umeze nk'uwikoreye isi. Ni se mwaraye mukubitanye nayo. Ndumva ahubwo ngo mazidodora wagira ngo wajya ngo bakaraza mu birambo njya numva. Ndabona ejo warahembutse rwose. Nyamara yewe niriwe aho rwose nta nayariba. Sinzi rwose uwo nari na njya nagize Imana ahubwo aho. Sinzi rwose uwo nahuye nawe ariko kugira ngo zari inzoga. Yarambanije. Kikubwira inti nguherekeze utereka da. Niba mo ntabwo rero sinajya ko bugendekere rwose. Kawe harimo ubusanzwe. Yewe reka nkubwire icyangenzaga kuko ngifite urugendo. Bahaze dore wanjye bafite akanyana. Mfite akanyana rwose kakiri gati kimaze kirirwa cyurira. Kuko se kandi rwose ndikarakura. Nagira ngo rwose urukuntu wabigenza umukandagiriye. Ndumva nta kibazo. Ni rwose ukamfatiye mu minsi mike igiterane ni cyiza. Icyo gitindi cy'ikimasa nzagiteza inoti. Rwose ni ukukamfatira iminsi mike gusa igiterane ni cyiza kiriya kimasa kiriya gitindi cy'ikimasa ntikizarara. Ni ukugiteza inoti pe. Ibyo rwose genda bura nta kibazo kirimo. Waba umbyaye rwose waba ungiriye neza. Ese ubu ntusanzwe uri umuvandimwe? Ukabona nkibonera n'agafumbire. Maze rero erega n'ubundi ifumbire y'ubudawe irakomeye ntugire ngo niba nta kandi kanyana wari ufite niba nta kandi gatungo wari ufite hano. Wa nibyo rwose. Ahubwo na wa munyezi wanjye ntirirwa azerera dore ko yanze ishuri maze azajya yihagararaho. Reka ngenda ahubwo kubinyemerera ejo ndazinduka kare kare nkazanye. Singira ngo ejo rwose nzaza kare kare mbese ni nko muri aya masaha. Nta kibazo. Hasigaye wenda nimva muri icyo giterane sinzakuburira rimwe ry'akabiyeri maze tukica akanyota. Maze rero reka ngende. Ubwo naheje mu gitondo nzaza kare kare. Maze wirirwe Rumina. Yewe wirirwe. Naheje mu gitondo ndarize. Yewe nsohoreza muhira. Yego. Mwaramutse. Ye mwaramutse. Uzanye ya nyana se? Komera Rusisi, biraramutseho. Waramutse? Biramutseho neza. Waramutse nyababi? Amakuru. Ni meza. Nabonye bucya. Komera. Niko ye. Ine ya nyana uzikora iki ya mbere koko? Oh, ubundi reka ndaragira. Ubundi ndaragira nuko ari kiriya kimasa cyayihangiraga, naho ubundi nanjye. Ishi ntabangira rurenganganizi yasatira umusare kamutesha umusomyi. Komera. Ubwato bukabusatuza u Rwanda. Rutebeza mbuga igataha i Kigali. Aya ba. Uzi ko ntarenze ko uzi kuvuga inka koko bigeze aho. Mbuzwa n'iki se? Oh, nararagenda. Nagira ngo uri umushagaga none nsanze uri intore pe. Ndiko ntabwo se yica. Oya rwose ntabwo yica inyana yanjye iritonda, mbese ni nkuko wayivuze. Ni indatwa pe. Enda sha enda senyabuza. Senyabuzana. Yerega ntawe uhari, hari aho mutumye. Ngaho rero ijyana hepfo y'urugo ibirishiriza. Naza kuzahura ba umubwira yihagarare, ariko uramenye umubwire yekuza ko nawe mukecuru ntawakira induru ye. Ariko ni inyana. Ariko ubu ntiyica. Humura rwose igwa neza. Ni indatwa nkuko Rusisibiranya yiririmbye. Ndetse ahubwo nta nubwo igikoma isazi rwose. Igira imico myiza kure. Ni inyana ni impamo. Ewe, nawe wari wariragiye, wari wariragiye. Erega ubundi amatungo yanjye nyitaho. Mbese dawe muri iki gihe utitaye ku matungo yawe wavana agafungo. Ihumure nanjye rero ntabwo izazongwa. Ubonye se urwuri kandi? Oya, urwuri rwo ndabona urufite rwose. Tere niya shingiro hakurya iriya. Iriya. Hariya mbona. Nayo ni iyanjye. Gusa uravuga ikizajya yisanzura. Yewe, imirimo warakunze reka sinakubwiye nuko ugeze ukanyatira. N'amazi y'inaha ngaha ni meza. Uzaba wirebera ahubwo. Erega nanjye humura sinzagutererana. Ari umunyu ntuzabura, urwuri rwura rufite. Mbese nakubwira iki mwana wa mama, reka ahubwo nkubise wikomereze uturimo twawe nigendere. Nanjye nimpa ngaho ugenda. Kare nkubwiye ko utazangaya. Komera rwose. Nzakuragira rwose. Humura kandi nanjye nzagushimira. Maze rero ubeho. Bite bya nafa? Komera Sisibira. Neza? Yego. Usiko ntabushatse? Wanshatse se? Cyo ntagira imana ngo mbone rutinduka kundangira hano ntari kukubona. Rutinduka se yambonye ryari ko nari nkizo. Wabaje ukambanza ariko. Wabarutse ngo. Ntakushatse nakubuze rwose. Rero niba nkiza rwose. Nkabona ko ntacyo miho n'umusa. Ayo menya wari utari wanayanywaho koko. Nijwi rwose niba nkiza. Aho ni rutinduka ukundangira da. Ko nubwo rwaryoshye. Sasa nkaho bakuzanira iryawe. Zana sha. Ariko se ubu ni amahoro? Ni amahoro ra? Naje kukubwira ibyo wa murima wambazaga. Umurima? Umva ijambo ryiza ahubwo. Nshakira amafaranga. Aho ubundi umurima ndawizeye. Wamuka wowe rwose. Ihatisha ryari rimaze kundembya. Rwaza umuntu ufite umurima wo muri iki gihe ukuntu avuga. No guhora bancunaguza banyaka icyataburima. Ingeme jya nkora zivanze n'imvune n'umuruho w'isarura wa mugabo we Rusisibiranya. Akira. Nyihera. Ariko se nangahe mbere yo kujya kureba ko hari nubwo naba ntayafite. Sijya ngo ndaguca menshi. Makeya da. Ariko ibyo kugaya byo ntabyo. Ahubwo ndabukeneye cyane. Ukeneye pe. Udakeneye umurima ninde? Yanjyeho birakabije. Ahubwo nizeye ko utampabi kuko ntacyo hamarira ari habi. Ni umurima. Ndabona amafaranga ubuce ni 20 gusa. 20? Ukayampa nanjye nkimara ubukene da. Ndabanza mparebe. Niwiburira ntukeke ko ntashaka kugurira da. Ni umurima. Ndagukurira kuri urwo rukegamano njya kuyareba. Ngaho nyaruka. Ndagiye ndaje rwose none hanyazanye. Ntutinde rwose. Ariko ndazana n'abagabo bakudukiranura mbere yo gushinga imbaho. Kurazana n'abagabo? Uramenye ntunzane abagabo kunteza amahane. Urabyumve nabyo. Kubera iki? Ntuzi ko akarima k'ubungu abantu ari babyigiramo kugira ngo bitazagera kuri komine bagacibwa ibihano. Ni byageze se? Dore. Minisitiri w'ubuhinzi adatanze uburenganzira kandi bikaba byagombye kunyuzwa kuri burugumesitiri. Minisitiri? Cyo kari kwitera hejuru cyane. Turere. Ariko uretse ko twagize imana tugasanga nta bamwe bari muri aka kabari. None akaba ari umwana wagize ngo ibyo bintu kunumva uri kuvugira hejuru ra. Cyateka ntiwongere kuvuga cyane. Nubwo ariko bimeze. Nubwo ariko bimeze genda ndabona ibyiza ariko najya kuyazana twumvikanira. Tukumvikana nta bagabo ntaki. Abagabo nabo kudutera rwasira tumaze kuhamayoga bakajya kuturega kwa burugumesitiri ngo twahurije amasambu, uramenye. Mbese ubundi abagabo n'abiki ko tujya kubivugana ntabari bahari? None se ubu sijye ntunyizera? Ah, ndakwizera. Hari ubundi buhemu se nigeze nkugirira? Ntabwo. Niyo mpamvu ugenda uyazana twumvikane. Erega byanahoze ngo ubundi ijambo ni irya babiri. Ahubwo ugenda ugenda duhurire ryahera kwa Gakwaya. Kwa Gakwaya? Aho rero duhurira, umurimo wanjye uri hafi yaho. Genda witinda, ahubwo ntugire ubibwira kandi. Ndarusigarane. Utagira ubibwira. Ndatebuka. Reka nanjye ndwice, turahurirayo. Byanjye rwose. Yewe yewe, wa mugabo unyangiriza ubwatsi bw'inka ngo urahinga, yewe yewe! Ibyo ni ibiki? Ibyo ni ibiki? Waramutse Rusesibira, reka ntibyanafashe. Kutanyatije tukaba tutaraguze umurima, uranshakira iki mu isambu? Niko, uranshakira iki mu isambu? Turishenuri. Ntongere kunyicira ubwatsi bw'inka. Ko Rusesibira, ibyo ngibyo urabikomeje? Ndabikomeje nyine, ndabikomeza. Se uyu murima twarawuguze? Narakwatiye se? Ni leta se yaguhaye? Umurima se wabaye wabigenze bite? None se nuwande? Nuwawe? Nuwawe? Nta mafaranga yanjye 20 wariye. Wowe wampa amafaranga? Ufite amafaranga wowe 20? 20? Se urongera kumvuga ndakufuna inkweto handitse ntihingire. Ngo wongere ukoze hasi, ongere ukubite hasi urebe. Urongera ukubite hasi. Ndagapfusha. Urongera ndagutema kandi ndagutema ndakakinkanya. Ntema. Ndagutema pe. Ntema, ntema, ndore ntema. Ntema. Ubwo usigaye witwaza ibintu. Ntema. Ndagutema. Oya ntema, oya ntema ngaho. Isambu yanjye nubona uyiriye ndapfa, ntajyaye uzamenye ko datajyaye imbwa. Koko. Rusesibira, ndagiye dase, ndagiye kandi urambona uzambona. Ujya sha, ujya nje. Urampigira. Ndakubona umwete, ujya nje. Sha, nubona isambu yanjye uriye ukayiheza uzamenye ko datajyaye imbwa. Uzangira ute? Ujya nje sha. Genda, genda iyo ugiye rwose. Rusesibiranye urakasisira abona iminsi sha. Genda. Enda fata n'ibisuperi byawe, dore n'ibi bikoma byawe, jyana. Bijyane nawe, bijyane wowe. Twara, twara, ntabyo nkeneye ibi rwose, ntabyo muzi wanjye. Gutungwa n'ibyo gusa. Genda wa mugabo. Sya. Dariyo Rusesibiranye sinareba iki. Ayo ngo uzajya kundega, uzajya kundega se, uzajya kundega nta bagabo, nta nyandiko. Gusa ninde uzamwumva? Genda. Genda rwose, ndariye ikizaba nzanywa umuti. Rusesibiranya uranjye naho jyewe. Aba ahubwo reka njye gufatamo n'agacupa kamwe benesura wanambugishije cyane. Vanessa gihamya. Nagira ngo mbwirire na papa azitegure, azabwire namwe mu nshuti ze ngo bazaza batuzaniye n'inzoga. Ye mwana wa, ngo bazaba batuzaniye inzoga? Niko yambwiye, kandi ngo baba barabyiteguye. Ego mwana wa Zigaba, ngo baba barabyiteguye. Ego mwana, ibyo byabaye he? Umuntu tutarabona none ngo azaza atuzaniye inzoga? Munganye yewe, mwihishe umuco koko birarangiye. Yewe muzajya mudutura ibintu hejuru ngo ngaho mama ni amajyambere. Niko ni uwuhe? Ni wa musore wajyaga akunda kuza kunsura hano. Aha, mbese ugira ngo abasore baza aho bose kugusura niko mbamenya? Ni umwe w'igikara ujya akunda kuza ari kuri Suzuki, umwe ufite na butike hepfo ya segiteri. Ego mutayi wacu, baba mwene nde? Se yitwa Myasiro Pauline. Aha, urungano mawe yarumenye urundi rungano. Yewe cyokora Myasiro we ndamuzi. Yewe ubwo n'umugore we ni Nyirandatwa Tereza. Cyokora ababyeyi uko mbazi ntacyo mbavebaho. Ni abanyangeso nziza ndetse bagira n'urugwiro. Niba n'umuhungu wabo rero ariko yabakurikije, genda umva ntacyo nabirwanyaho. Ariko ibyo guhutiraho simbishyigikiye na busa. Umva nawe, kera umuntu yagiraga umuranga agateguza mbere y'igihe, ndetse baba mwana bagashyikirana mbere y'uko imiryango iterana. None byose ubu mwarabyirengagije pe. None ubusa mwana wanjye, uragira ngo koko mbibwire se urabona muturuka he? Uzi ko koko namwe mugiye kujya mudushyira mu makosa koko? Ariko se ko ariko yambwiye, kandi niba ngo bakaba bararangije kubyitegura, ubwo urabona njye nabihinduraho iki? Aha, akubwira iki? Yewe ndapfa kubimubwira. None se ko ari we nyiramategeko, ariko uko aza kubyakira simbizi. Ese ubundi uwo musore urabona hari uko yifashe? None se umuntu ufite butiki Uramushima iyo butike uvugaho wenda si umuforoderi. Aba bagira batyo ugasanga ibyinshi babyiba, baharamuka bafashwe ugasanga barasubira mu butinde. Usibye ko wenda igihe umuntu afitewe n'icyo gitekerezo kenshi akunda kumuhisha ingeso ze zikaboneka ari uko bamaze kubana, mbona njyewe uwo musore ashobotse da. Aha wundi wamuvuga se nabi da. None se ko n'inzoga zikunda guhemuza benshi mbona batageraho, yinywera ka fanta gusa. Ha, umugabo nicyo niyiziye, buretse uzamumenya mubanye. Cyokora mwana wanjye, nanjye nifuza ko byakubera amahire utageze ngo niba ucyari nk'udiwe boshye umutumba, cyangwa se ukaza kuruhira hano. Naho ubundi byihorere so ndabimubwira. Kandi n'ubundi ntumwa ntikubitwa. Se mwiriwe? Mwiriwe. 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 Yego. Rumina, kugeza hano mwavuga mu baceceka mwana. Reka twivugiraga twiganiriraga. Kuko se? Oya murambeshya, aho muranzinzitse rwose munzinze ikintu. Twiganiriraga gusa. Ntimpamo. Ahubwo akira agatebe uruhuke. Mpambe nicaye da. Ariko rero urambwira. Aho munkinze ikintu rwose. Oya. Nimunganye. Karame. Jya kugarira iriya nyana. Hanyuma ujye kureba ibyo utunganya mu gikari. Niko koko banagira umunyinzi we na muganya ngirira mena. Yewe tuza, tuza ndakubwira. Urambwira vuba yewe, mbwira rwose icyo mwavugaga. Reka nkubwire. Uratinda. Ari amagambo umukobwa wawe yambwiye ngo mugezeho. Yewe. Ngo afite umuhungu umunuganuga. Umunuganuga? Munganya inka? Ndetse ngo mu kwezi gutaha bazaza. Ko bazaza? Ngo bazaza. Byarakomeye da. Ngo ba mwana bawe bazaza kuzana inzoga. Umuntu utaranabona ngo azazanye inzoga? Nanjye byantangaje, ariko no kubyakira uko biri. None se ko ntawe usubiza umukwe inyuma? Ndumva kugera bikomeye cyane. Koko se? Niba rero ubyemeye wambwira hakiri kare twadusaka nka twanika. Ndetse hari n'udutoki tw'utunyagara mbona hari inyoni zaba zarasagariye. Yego n'ubu bazizanira izabo, ariko nibura bagasanga n'impisho zacu. Ariko abagore muri abagore koko. Uravuga amasaka ugeze no mu ntoki utarambwira n'uwo muntu wari uzaza kunsaba umugeni. Ndimana se ngo ko ari mu mitima y'abantu no mu bwonko bwabo. Igitangaza. Ariko abagore natwe twakuboneyeho ishyano. None se ubwo se utarinze kuvuga ibyo byose, kuri ibyo nakubwiraga byari kukubwira uko twabigenza. Umbajije izina ryonyine ntibihagije utihaye abagore. Iryo se warimbwiye? Warimbwiye? Yewe umusore rero sinibuka izina rye, nawe waza kuryibariza umukobwa. Icyo ukora isa n'imyasiro. Irindi niba ari Yusitire, niba ari Celestine. Nyasiro. Yewe uri uramubona. Uri utuye hariya hakurya hafi yo kwa Yohani Munyandamutsa. Yohani kwa Yohani Munyandamutsa? Nyango Myasiro. Ndamubona yewe. Uri kuvunika. Ni mwene ntuza uyu nguyu ntuza uyu musaza yose kwitaba Imana Rubaduka yiwe. Ni mwene Rubaduka. No. Naho ngo ni Yusitire ngo ninde. Ni Nyasiro Pauline. Ni Pauline Shenge. Nari nibagiwe ko. Wumva se? Nyamara nyamukobwa yari yamumbwiye. Namaze y'abakecuru. Urumva se? Ndabona nta kibazo kirimo. Icyo nshaka ni inka. Nta mafaranga cyangwa umugeni n'ubuntu ushaka. Inka niyo nziza nitanga n'agafumbire. Ariko ndarakizera. Ndamuzi. Inkwanza natunze. Jya numva ngo n'urwago rwe n'uruvuna muhito. Nzaba numva azaba yenze icyo gihe. Wenda ubwo ari zukwe no kuzajagamwe amazi akanzanira. Muraho yewe n'urugo. Yemwe. Abashyitsi ngaho baraje. Baraje se? Muraho yewe. Yemwe kwa Rusisibira. Ye. Muraho. Mbese muraho? Muraho neza? Yego. Nyansi, muraho neza? Mukomere, mukomere, urarusisira. Yego. Komera, komera. Amahoro? Ni amahoro. Inda karikumana. Karame. Turi abantu di baturegera vuba. Ukomeje, ukomeje, ukomeze, ukomeze. Yewe, zana rero ngutumurira. Ngaho seri mutambuke no mu nzu. Murakoze. Ese abikambere ko badakoma bari hehe? Abikambere barahuze. Hey. Barahuze da. Yemwe muraho. Onene. Muraho, ndabona ni umusaza ntabwo muzi. Ese muraho Apolina? Erega na Apolina. Yego, wiriwe, wiriwe. Mwiriwe, mwiriwe. Inzira ngwino. Naje. Ngwino. Erega ntutinze wa mwana nari ntumye munyahari munyuranye. Nari nabimenye da. Ngakari agatebe icara. Ndereye. Muraho musaza. Mukomere, mukomere. Yego, yego. Murakoze, murakoze. Mwakire murebe. Sirizo buryo kugira ngo ntiryaba kamuye mwa. Wahora niki? Mperereze nuriya mwazanye waje gutwaje. Kikira kiro. Kikira. Narize ko ntabasanga imuhira. None ndabona intumwa natumye yaratumitse. Nibyo rwose. Cyakora ubundi ntateze mu magambo nagira ngo mu makanya mbabwire iby'uruzinduko rwanjye. Vuga vuga. Kandi nabyo hari ikibazo da. Banza umpere Apolinari di abasoma nasoma. Yampaye. Nibyo. None icecekere none. None Myasiro ngaho. Kagwa karyoshye kamirika manangu yabana. Myasiro namuhaye ijambo niwe muhakanya. Murakoze musisibiranya. Twabagendereye kandi ndabona urugendo rwacu ari ruhire. Kuko twaje twisanga. Kabyari. Impamvu ariko y'uru rugendo rwacu ni imwe gusa. Nuko basaba umugeni. Niba mumutwemereye mwatubwira tugashyitsa agatima mu nda. Mbese amagambo nabwiraga nayo nta yandi. Maze rero maze rero Myasiro urakira. Ariko menya harakotsi niko kari kubitera. Maze rero Myasiro ndabumva amagambo mbwenda yumvise. Kandi ndashimye. Ariko rero abakobwa banjye ni benshi, hari abasabwe, hari abashyingiwe, yewe ndetse hari n'abazindutse. Muri abo bakobwa banjye mwifuza guwe. Sintinda sinzana ndavuga. Umuhungu wanjye yambwiye ko yashimanye n'umwari wawe witwa Munganyinka. Nuwo nta wundi. Munganyinka. Cyakora uwo mukobwa wanjye kuko Munganyinka arahari. Kandi izina ry'umuntu nyine. Uretse nibyo ariko uranyumva Myasiro? Ndabumva. Umwana wanjye aracyari muto, ntarakura, baracyari no mu ishuri. Uranyumva? Ndabumva. Ikindi kandi umukobwa wanjye afite ba nyirakuru, afite ba nyirasenge, afite basaza be, yewe ndetse n'abakuru be, mbese afite umuryango. Cyakora ku bwanjye nubwo akiri muto akaba anakiga, ese nkimye umugeni, ndetse n'abavandimwe dore bari hano. Uwo afite inyinyimira yagira icyo abivugaho. Umugeni uramuhawe. Nibyo rwose, sinkuruje mu magambo. Ndabasaba ijambo. Kari kumana ngaho vuga. Amagambo Myasiro yavuze nayakurikiye. Nibe munasomaho. N'amagambo mushubije ndayumvise. Numvise ko ari amagambo meza. Amagambo Rusisibiranya yavuze rwose ku bwacu numvaga ntacyo twahinduraho. Uretse ko umukobwa wacu ari mutumwa. Inka siyibura rwose. Inka siyibura. Ijambo kandi akiri muto. Mwana wanjye uzakomereza. Mwakire musaza. Cyakora ceceka mu bagore mwe. Rusisibiranya ndabashimye. Abasaza. Nibyo koko umukobwa wawe Munganyinka afite umuryango. Nanjye byo cyanzinduye. Urambwiye uti ntarakura, uti yewe aracyari no mu ishuri. Ibyo ndabishimye, ariko twabyirukanye kuva kera. Uzi ko Ndi umubyeyi nawe ukaba Ndabizi rwose. Uwo mwana rero nzamwirerera, ariko ubwo tuzanakomeza gufatanya. Ariko se none se azaba acitse hose, aracyari uwanjye nanjye. Rwose, oya rwose. Umwana wanjye. Abantu bose bafatanya. Abagiye mu muryango. Nzamurera, ugumye urebe, undebere, Nibyo ungire rwose. inama. Naho iby'umuryango, ubwo ngubwo muzabyitegura, muntumeho, mwatumye ku muryango wose wateranye, inze bambone nanjye nifuza Nibyo rwose. Erega n'abandi kumenyana n'uwo muryango, uzamukwima. Kuko umugeni ni gahuza miryango. Kuko twamuguhaye, nta wundi uzamukwima. Ubwo rero hasigaye ni ukumpa umunsi, nkazaza, maze uwo muryango wose tukabonana. Uwo munsi se, ariko kuko ari wowe uzi ko wifite, njyewe naguhaye umugeni sinamukwimye. Yewe, ndetse niba unashoboye ugende ugaruke, nakwimye umugeni se? Murakoze rwose. Ariko reka naje mbake ijambo, yewe Rusisibiranye. Oh, ninde wakwima ijambo muri uru rugo, Apolina? Amagambo Myasiro yavuze twayumvise. Mu by'ukuri Myasiro turakuzi, nduturutse ikantarange. Ameza amahoro nanjye gake. So na sokuru, bariya ababyeyi bawe twarabanye. Nibyo musaza. Amagambo Rusosora yakubwiye ndumva nyakemanga. Dorere. Urakemaga w'icyo, Apolina? Banambuye abana, reka mbabwire. Ngabivuye numve. Ndumva nyakemanga. Nanjye nguteze amatwi. Dore umwana afite umuryango. Sibyo se? Erega ndimuze mwica umuco nyarwanda mwokabyaramo. Nk'uko byavuzwe afite umuryango, none ugende udushakire inzoga, hanyuma udutumeho natwe tuteguze imiryango, mbese bose baze bakubona. Nibyo mbanambuye abana, ndabivuza Apolinari. Oya rero, ayo magambo uvuze sinyemeye. Yewe, sinshaka kurushya umuvandimwe, sinshaka kurushya umuvandimwe. Nagende yitonde, azaze aje. Ariko rwose. Oya, nibyo rwose, nibyo, oya nibyo Rusisibira, nibyo rwose, nabishimye, nzabatumaho umwana. Nibyo rwose, Myasiruye, umwana n'uwanjye, ni njyewe umutegeka. Wowe ugende witegure. Inzoga z'imiryango. Nibyo nakubwiye, uzaza uje, sinjye kurushya. Ayo mugabo ndakubwira, umugabo ni umugabo, yavuga umugabo. Ese avuga. nkunda kuzarira mu misozi. Oya nibyo, nzagutumaho muteguze, nze nje nkuzaniye inkwano yawe, ni nk'amahembe rwose, nyikuzanire nisize. Wumva ijambo, nibyo rwose. Nibyo rwose, nibyo. Bakabona kubona. Ese ko ndetse hamwe nawe wakagira imana mwe, mbona Rusisibiranye yitwaye, ariko twagerana mva ko bavuga ngo iki, yariye byinshi igihe, yewe sinzi aritwaza ngo nta bagabo, ngo nta kimaze, azambura abantu bo kuri uyu musozi bose, kuko yitwaje ngo nta bagabo bahari. Ah, yewe sinzi. Se mwiriwe kwa Rusisibiranya? Mwiriwe ye, mwiriwe, mwiriwe. Mwiriwe. Mwiriwe neza Rusisibira. Abanyababi. Mukomere, mukomere. Amakuru? Ngaho turaho. Nibite se ko izi nzira utarugiye? Ntabwo naherukaga ino koko. Mvuye ruguru iriya, none nari nje kureba ko ya nyana yamenyereye ikiraro kimeze neza. Inyana? Ya nyana. Iyihe nyana? Ya nyana yanjye se ntabwo uyizi? Nyana yawe ngira se jyewe? Ye, ngo nta nyana yanjye ugira? Keka ushobora kuba wibeshye wenda. Ese ubwo urakomeje? Erega ndabona wihaye kunseka. Ubwo se urakomeje? Ye, ndumva unkinisha, niko ugomba kuba unkinisha. Oya nyababi, oya, mbwira, urakomeje ubu? Inyana yanjye ibihogo ntabwo uyizi? Wowe ugira inka harya? Erega none ndumva ugiye no kundusha inka. Nta nka yawe nzi. Ubwo se kuba ariko ndagize inka mubigenze bite? Umva rero Rusisibiranya, twe gukomeza kuganira duterana ububyara rwose, jye nagira nari kureba ya nyana yanjye ko yamenyereye ikiraro, ushobora kujya kuyinyereka. Ibyo ngibyo byo kuyitangira kunseka, erega barakumbwiye. Nta nyana yawe ntunze. Erega barakumbwiye ngira ngo Nta nyana yawe ntunze, wa mugabo, uba ubyumva, umbabarire. Barakumbwiye ngira ngo ni amagambo y'Abanyarwanda, rero kuko Umbabarire. bigiye kuba impamo. Nta nyana yawe ntunze. Izina rigiye kuba muntu rero. Oya rwose ugomba Gusa nyine wayimpaye hari. Ngwino ujye kumira kinyana yanjye nayo ibyo ngibyo utangiye kwikoshesha ngo Ese ko numva musahinda murapfa iki? Aho ntawe ukuntumye. Inyana yanjye nakuragije. Nta nyana afitanye nawe. Mwiriwe Nta nyana yawe wambaye rwose. Oya inyana yanjye ni ukuyimpa rwose, ntabwo ibyo ngibyo ntibishoboka. Reba ugiye kuzaba rusisibiranye usisibiranye abanyarwanda bose. Shizikanuza nyine. Yemwe kwa rusisibiranye. Ndakwitaba ye. Ndakwitaba. Ugomba kumenya. Ese muri mu biki ko numva musa n'abatongana? Uraho muri wapfuye. Amakuru iki muri hano we? Amakuru yanjye ni meza. Reka. Ba mugabo we. Sinakubwira. Hano hari umugabo yandembeje arambwira amagambo y'amatakaragasi. Ayo nkubwira amatakaragasi nkubaza inyana yanjye warampaye se. Nta matakaragasi. Kumva ko nongera kugira icyo mubwira. Niko. Umugabo hano agiye kunyobera ye. Yewe. Reka nanjye nanjye kureba ka gafaranga. Ngaho da. Kwandangaranye. Koko. Ngaho da. Ka dufaranga twanyina kugurisha 1000. Ariko ni igitangaza. Nahoze ngira ngo nijye jyenyine, reka nawe yagukarabye. Abagabo ntaba banterejera. Mbese amafaranga wampaye ayahe wowe? Oya rwose rusisibiranye. Wowe yampaye wowe muri hano wunduje amafaranga wowe? Amafaranga yanjye 1000 nakugurije. Wowe? Yewe nyine. Uramenye. Nawe ndi buri mu kagambane kimwe na nyababiri ndabisabye. Amafaranga yanjye 1000 naguhaye usanze none ntumva ko arakatabara. Ntureba ayo mahugu yawe rwose rusisibiranye ugiye kutwigarika utwaye inka utwara amafaranga none numvise ko ari amafaranga yanjye rwose 1000 ubu urayibagiwe n'akanya. Muriha. Nzi ko ari hano nawe kuko nawe umeze ni igihugu cyose ugiye kucyogogoza. Wantumye umugore. Niba babantereje rwose igihugu cyose ugiye kucyogogoza. Niba babantereje oya ugomba kumenya nanjye gukomera byanapfa ndabiyamye rwose. Numvise mwahitaye hejuru n'ibiti. Ndabiyamye oya rwose umugabo ameze nabi. Abagabo ngo muri hano nta mafaranga wampaye. Niba ari akagambane mujye kwambura n'abandi. Mujye kwambura n'abandi. Iyo neje ikawa uyu mugabo nanjye ndamuzi usisibiranye. Twaguze 20,000 umumara w'inkarabya pe. Kumva ko inyana yanjye amafaranga ye. Ndashaka amafaranga yanjye. Bose abantu kandi abantu ikintu bashaka rwose. Nyagasani we baramwishe we baramwishe ndagira nti we mwimfakaza mwimvutse amagara mwimuvutse amagara mu muziranenge nyamuneka rwose nimusigaye mwamunyicira mu maso. Uyu muntu rwose ko tubanye igihe kirekire muramuziza iki ko nta bujura muzi wowe? Yewe ngaho murwigende mumenye ko muzamuryozwa amaraso mumuvushe. Rubanda ruremenge abategetsi bari maso ibyo mukora rwose muzabagaruka kubona muvusha amaraso rwose mu muziranenge nta kintu azira koko bizabagaruka. Ndajya kubareka gusa sha aya maraso mumvushije sha namwe muzava ndi sha nimutaba amaraso nzabimbwa. Abantu bihanira rwose batazi ko amategeko ariho. Aha sinakubwiye ayo bagira ngo nanjye sinyazi. Yego mutayi wacu ariko nanjye nkari kenge data none wanyoye ejo wanyoye waje uri ibyatsi nkabona ayo mafaranga yaburije aho wayakuraga. Yewe nzambarirwe inkuru iragenda ubwo buriya barakubeshyera koko. Ceceka umugore we nawe batambeshyera se batambeshyera. Yewe nawe buri munsi wanyoye uvumba we ntagira na rimwe ngo avumbye. Igitangaza bihura ariko ubundi umuntu w'umugabo akubitirwa iwe pe. Ye nta gasuzuguro katari kare. Bihorere baransuzugura ariko nanjye ntibagira ngo ndimbwa bazaba bareba ishoka siyango igenye bavanyemo. Naho ubundi nutisubiraho no kukwica bazakwica. Ariko ubwo rwose wakwihannye kuko amayira akigendwa. Ariko nihana icyo. Aha reka mfe kujya kugusubiza amazi na hato utamfana ngo nanjye ndumuhishe. Ariko abantu banyishe ariko ni akazi kabo bihorere. Ejo mu gitondo ejo kare ariko ntiginya cyavuye n'ingi banyishe n'impamvu rwose. Igenye iri n'iri ngiri yose bayarandaguye. Yewe ariko ejo mu gitondo azindukira kwa burugumesitiri barege gusa nta kindi. Nta ewe izi nkwe ntabwo zizapfa ubusa. Yego injira. Aramutse bwana burugumesitiri. Waramutse Rusisibira? Yego. Ba bantu bari bitabye. Nibinjire. Mwinjire. Mwinjire. Ngaho Rusisibira nyureka. Vuga ko byagenze. Gira vakani. Basanze iwanjye nta kintu twavuganye, nta kintu nabatwaye, sinakubwira. Banyenzaho, bansaba amayoga ngo nimbahe ku mayoga nahishije, mbabwira ko rwose nta nzoga nahishije. Ewe sinakubwira. Uyu nguyu aratangira, uyu nguyu muri hano, uyu nguyu. Komeza. Ngo yangurije amafaranga, ngo ninyamwishyure ngo nabajye kwisengerera. Mubwira ko nta mafaranga yigezamo. Uyu nguyu nyababiri nawe araza ahimba ngo yandageje inyana. Ntayo yaguhaye? Abe gusa ko wowe urumva waragize umuntu inyana kuko ntimunandikirane cyangwa ngo muture n'abagabo mubamenyeshe. Uriya byanafashe yarahimbye. Rero nagiye kubona mbona bwa mbere na mbere ngiye kubona mbona azanye isuka. Shabura nararembye ntabwo ceceka. Hano ntabwo ari mu isoko. Rumetse rangiye nyene nari muragije rwose. Mbabwiye ko muceceka nimose wongera kuvuga ahubwo ndamufunga. Ngiye kubona mubone pfo mu bwatsi wanjye arimo arimagura ibyatsi ngo arimo arahinga. Ngo twarawuguze. Ngo yampaye 20,000. Byahehe. Umetse uko uzi ko umurima ukomeye koko ukemera gutanga amafaranga yawe nta bagabo bahari cyangwa se ngo bimenyeshe n'abategetsi nkamwe. Mujye hino mwabanyarwumuntu. Uyu mugabo ntiwamukubise koko? Ceceka nta wumva nshaka hano. Ni inama baramukubise cyangwa ntiwamukubise? Ni inama bagiye. Rusisibira nawe ceceka. Bana mu Minisitiri twaramukubise kubera ko rwose yaduhemukiye, ntawabihakana ibyo ngibyo twaramukubise. Wowe witwa ndi harya? Njye nitwa Muriyana. Umugabo Rusubiranya namugurije amafaranga 1000. Ambwira ko nagurisha ikawa azazanyishyura, haba none ngiye kuyamwishyuza atangira kumerera nabi, arahakana aratsemba, avuga ko ntayo nigeze muha. Hanyuma se wowe witwa ndi? Njye nitwa Nyababiri. Uyu mugabo rwose namuragije inka, nyimuha ku manywa izuba riva. Ngiye kumubwira ngo asubize inyana yanjye ko nifuzaga kuyigurisha ngo nimare ubukene, antera utwatsi, inka arayihakana. Njye nitwa Byanafashe Kirimenti mwene. Wanafashwe? Mwene. Oya ntabwo mbyumvise neza ngo witwa ndi? Byanafashe Kirimenti mwene Rutegoro nkoma amashyi. Sa sekuru zawe nshaka usubiza ibyo nkubaza gusa. Uyu mugabo twabuze umurima amuha amafaranga. Namuhaye rwose amafaranga 20,000. 20? 20,000 ndayimuha, hanyuma ngiye kuwuhinga arambuza ngo nta mafaranga nigeze muha. Mukumukubita se mwese mwari mwahuje umugambi? Ngaho bambarize. Buretse. Ngaho none nimuzane impapuro z'amasezerano mwagiranye. Niba hari n'abagabo mubavuge. Baze kubyemeza. Ngaho wowe muri hano. Gira vuba. Umva giye rwose Rusisibiranya yarasanzwe ari inshuti yanjye. Namugurije amafaranga 1000. Mwintera igihe. Nabajije inyandiko. Niba uyifite vuga. Niba ntawe kandi nabwo mbwiye. Minisitiri kwizerana birasanzwe. Nta nyandiko mfite. Agenda Nyababiri. Nta n'abagabo. Wowe bise byanafa. Gira vuba. Mva bose ngabo twariho tuganira. Tuza kugeraho ambwira ko afite umurimo. Nkaba rero rwose nari mukeneye cyane. Muhe 20,000 byanjye. Waguze umurima nta bagabo bahari? Ndagapfa ntabyo nta n'ubutegetsi bwa komine. Narayamuhaye pe. Oya nushaka ko ina ryango mina za Nyabingi ubutegetsi ntabwo buzireba. Mwese mutega amatwi. Mwiyemeye ubwanyu ko mwakubise uriya mugabo Rusisibiranya. Kandi mumukubitiriwe mu rugo. Ikijura cyari cyatwibye cyari muceceke. Amafaranga. Fata amategeko ngiye kubagezaho. Kandi wonye no gusakuza hano hari ingufu za komine. Imyiregurire yanyu nta shingiro ifite, nta bimenyetso mwatanze. None rero buri muntu agomba gutanga amafaranga y'indishyi y'akababaro. Byanze bikunze 3,000 kuri buri muntu. 3. Nababwiye ngo iki? Ibyo rwose. Nababwiye ngo iki? Bigahabwa wagira urugoma ari we uriya Rusisibiranya. Mukava kandi ariko muyatanze nta urenga aha ngaha n'umwe. Bitabaye ibyo ngibyo murafungwa kugeza igihe muzabona ayo mafaranga. Mwabyumvise? Twabyumvise. Uretse ko munatubikiranije hanyuma ayo mafaranga twagenda. Nategetse byarangiye kandi ibyanyu byose nabyumvise. Twazayazana ejo. Yego mutware ntawurana n'umuhamba ariko rwose mutubabariye twazayazana ejo. Ese ubu ngubu habiterwa yiteguye. Ejo twayazana rwose. Twari tuzi ko ari twe Noneho rero mwe muhagaze gato. Nuko yazana yose uko ari 9,000 nta n'umwe agomba kuva. Ikawa ntabwo zari zuma. Oya yahe Rusisibiranya uwo mwasagariye. Kandi nongera kumva n'undi rugomo rubaturutseho na gatoya nzabafunga nta mbabazi, nta n'imbabazi muzagirwa na gatoya. Nzabacira amafaranga nta ngabo nyakubye kabiri. Mubizirikane. Mugira ngo amategeko ariho. Mumvire mubi mugende. Ariko se mutware Genda munsiza iki? Mugenzi muzagaruke ku nzezero mwikosore. Ariko se mwazaturire. Mwihute se muvanga. Kuriya mugabo natwe yaraduhemukiye. Ntabwo ruryoshye cyangwa rumena igikombe cy'abandi, ntabwo nkimena, shyira aho ngaho. Abaswa n'abatsinze barakabwa. Ubundi bariya baginga baburanye hiriya narabiye Rusisibiranya, sinareba iki n'uwundi uzabitekereza nzamugarika. Kanege n'agacupa muri amafaranga asigaye, ndabona atangiye no gukendera, zapfa rwaje Rusisibiranya. Nze nabyarusha, nze nabyara iminywere. Fungurira. Ubona mu binyoni usibye iby'inyota ntimanuka. Komera Rusisibira. Waramutse Ngurinzi? Muraho neza? Yego. Ngize n'akarenge, ndabona uticaye ubusa kandi inyota imereye nabi. Ahubwo usanze aribyo navugaga. Navuga ko akira avuga ko inzoga umuntu anywa wenyine itamanuka. Si byose umuntu anywa wenyine ntakajyamo. Yewe, wampaye byeri, nzanira indi n'ikirahure. Ikirahure nashaka cyihorera, ndanywesha. Ntacyo nywesha? Ndanywesha icupa none mfite inyota cyane. Ibyo noneho ubwo aho rero muri nzira mpereza nanjye mpereje. Muri iyi minsi Imana yaransekeye. Ndabona ufite akanyamuneza koko. Muri iyi minsi nzi abantu bagushije amafaranga, abantu babazwa bampaye amafaranga rwose mu buryo ntatekerezaga. Bari bakurimo ideni se? Reka da, abantu basigariye bantera iwanjye baranoza, barandishye, baranegagura, sinakubwira. Baragukubita? Barankubita. Turiye amafaranga tungana n'ibihano babaciye. Baguha amafaranga? Kugira ngo n'amafaranga 9000. He? Wagiye kubarega? Ariko suzi ukuntu bangize aya menyo, aya ngaya haruguru yawe. Aya ngaya baratikaguye. Uzi ko ntari narebye? Ahubwo ningira Imana azafata, naho ubundi bari bamaze muta. Nizeye ko babahamye bihanukiriye. Burugumesitiri yahise abaca ibihano rwose, kandi bahise babitangira aho ngaho niyihorera. Ariko ahubwo buretse amafaranga asigaye, urumva ubwo ntabwo barayampa yose, niba yampa nzagutumira dusangire tumwe dushishe. Ariko uzi ukuntu ngukunda. Tuzanaganira. Sha, iyo wari ukiri muto nagushingiye umukobwa wanjye w'imfura munganya inka. Wamunshingiye se ko mfite umuhungu bangana? Ngaho si ibyo se nyine, noneho birahuye. Ukabona ukaba mwana wanjye na bwa bucuti bukajya ahagaragara. Nta kibazo rwose, numva se ko umwana wanjye ari munganya inka. Ni munganya inka. Ntamuguhe rero. Ukarahanda akica wampaye inka y'igitare. Nzamuguha nanjye mba ndoga data rukaza bigondo. Enda rero. Enda rwose. Ndagushimye rwose. Sijye sinjya mbeshya. Reka ni ntahanda abwira umuhungu wanjye yitwa Rutinduka. Oya rwose. Ni umusore w'intarumikwa, sinzi niba umusi. Hari abana wese nyobewe. Si uwo musore ujya unsengera urwego ruryoshye epfo hariya? Ye, nu uramuzi. Icyakora nta nka ntunze maka na ka kanyana wari uzi hambere aha kishwe n'inkubasi. Kazize inkubasi mbese? Karapfuye. Cyakora umuhungu wanjye afite amafaranga da. Yambwiye ko ari nayo azakwa. Ubwo ushaka inka, ayo mafaranga umaze kuyabona wayagura inka. Yewe, mva ngura inzira gisinjya ndushya. Yanshakiye nta kibazo, dore ni 20,000. 20? Gusa. Nzayashaka. Urumva? Maze na bya bindi bimwe bajya mu byo kuzarira. Birorere rwose. Uzi ko uri umusirimu? Ni impamo. Umukobwa wanjye nijye wamwibyariye. Yewe, nijye ngutegeka. Uzaza umunsi rwose witeguye. Ariko wabimenyesheje. Nzakumenyesha ubwo. Maze mukwe. Nanjye nzabwira inshuti nke zanjye mfite. Nkeya. Nta nubwo nzirwa nitwerereza. Mfite ibitoki byanjye bikomeye. Yewe, nzashaka n'ikigage mbese nk'ibibindi nka bibiri. N'amakazi atatu y'ibyeri. Namwe kandi muzamwitwaje impamba. Maze muzaze tujye mu misango. Ega ndumva we warabyiteguye. Oya rwose. Urakoze rwose, nzagutumaho ndumva nta kibazo. Uzantumeho rwose. Nzareba uwo muhungu wanjye wajyaga yitwaza ngo yabuze abagenera. Abageni se baburiye he ko abageni aribo bariho ahubwo? Ni urwitwazo. Reka nanjye nanitwaje agahamba. Ngura akandi gacupa hanyuma dutahe. Akazane tugasomere. Dore burije kandi atahana kure. Twundi uzana inzoga rero, watuzanye inzoga ra. Nazana inzoga. Tuzana indi nzoga. Amafaranga akora yacu. Uraho neza Rutindo? Yego. Yezu akuzwe. Iteka ryose. Amakuru y'iminsi myinshi ra? Ni meza di. Ese ko mbona wambaye neza, haryoshye uyu munsi, sinzi ukuntu byagenze. Koko se usa si ibisanzwe? Ndabona bidasanzwe, uryoheye ijisho pe. Noneho wa muntu ndakubona ariyica. Wowe se? Aha simuvuze nzamuvumba, ubwo se ni ugushaka kunyinja. Ahubwo mbwira rero waho ugiye, ndabona wabikiriye atari gusa. Ngiye mu misa, wese ko ari ku cyumweru uyu munsi. Iyo misasi utajyaga wumva, ubu nibwo wibutse Imana ra? Nari nsanzwe nyumva da, ndetse hari n'agacuti kanjye ngira ngo tuze guhura misa nisohoka. Byaba ari ibya wowe. Njyewe se nkubeshye? Ese ako gacuti ni kandi umunga umutima ra? Ni ukuri ndagakunda di, ntukazi se? Mubwiye nande se? Kare wajyaga kumubwira ukaba wamumpishe, ariko urahisha ye. Bamishe wavuga ngo ni inshuti yanjye, none umpishe ni iyawe. Ha, nzaba mumenye. None se ko uzatinda ukabimenya? None se wambwiye nyine ko nzatinda nkamumenya. Erega ngo n'ubu uzaheka ntumwishurume. Kubizi se? Inshuti kanjye nimunganye nka Filomena. Filomena ureba ko arusisibiranye? Yewe, ureba ko arusisibiranye. Burya se si mwiza di? Mbega ngo urishuka. Nishuka se nishuka? Sibyo se? Uzi ko wasetsa n'uvuye guta nyina? Urashaka kumwambura wese kandi kabahungu ubu mwaje nk'iya bitanu. Wese wehe ko ari uwanjye. Mama shenge. Ndetse n'ejo bundi buriya nzajya kumukwa. Komera gusa. Se ntiwari ubizi? Simbizi da, njyewe icyo nzi ni uko uwo mukobwa yasabwa akanakobwa. Akaba asigaye kujya mu kiliziya gusa. Reka reka, ariko uribeshya. Ntabwo nibeshya rwose, ndavuga ibyo nzi. Ubwo se ni ishyari ugize ko atari wowe nisabiye? Ishyari ry'iki se? Nta shyari mfite rwose. Ubwo utangiye kubwica rero, ntukibwishe ye, urarishwa n'ubusa. Rwose dufike. Ntukibwishe, abakobwa b'ubu ndabazi. Murashege mubonye mugenzi wanyu yasabwe cyangwa hari umunuganuga. Ngo tugere ku kisi? Aha, cyane cyane iyo ari uwo mu ruti bukuru. Reka ye, ubukuru si ari uwo bwanditse mu gahanga. Se ntabwo muzi ko mwibarura ry'ubushize basanze muturuta ubwinshi ra? Kubaruta ubwinshi se n'ishyari bihuriye he? Aha, wate waharira ayo magambo yose uvuga nta igituza rwose, nta shyari mbafitiye. Yewe, keretse hari amategeko natwemerera tukajya twishakira utunyana tukagerekaho n'abakecuru. Abakecuru bazasabwe n'abasaza, ikibazo kiri he? Yewe, ndabona uwo mukobwa yagutera ururondogoro. Ese ko mukunda? Ndetse ukava wanavuga nabi, reka nkureke. Naho ubukwe ntabwo nishe wakagira imana. Warubwisha ahubwo ntabibamba. Ahubwo reka nkureke mujye kubonana, nzaba mbona muntumira. Ndabona na Foromina wawaje. Niwe koko. Reka nikuremo akanjye karenge. Ngaho genda atanagira ngo hari n'ibyo nakubazaga. Ngaho genda. Genda. Muraho Feromi? Muraho neza Rutindo. Yego. Mukomere. Amakuru ki yanyu se? Ni meza. Se wari waje mu misa? Se Filomena wari urizira ko n'umisa aribwo bwa mbere urinyise? Ntakumenye se namenya ndedi. Yego. Ubwo ntiwigeze nkana? Yewe, ndagiye abo tujyana batansigaye. Dore n'aka kanya se uragiye tutaganiye? Ndihuta cyane. Yewe, ndashaka ko tuganira cyakora. Oya rwose ndagiye, urabona biriya bisozi nabibaragura njyenyine n'iki kizuba, kandi dore abo tujyana baransize. Ngaho genda niba wihuta, usibye ko nashaka ko tuganira. Oya rwose ndihuta. Noneho hakira aka kandiko uze kukampera muzehe. Kampereze vuba nihuta ahubwo abandi batansiga. Dore bamaze kurenga. Kandi nanjye mfite abashyitsi muhira bataza kuza bakambura. Ngaho genda, ariko nizeye ko ubutaha tuzaganira. Ngaho wirirwe. Wirirwe. Naho ubutaha. Yego. Twagize umugisha tubonye agacyo. Imana ibigiyemo ariko. Aho ntiyari ikuvye mayi n'ubu. Nyiriwe papa. Uri muganye? Yego. Yeho. Yego. Hari umusore umpereye runo rwandiko ku kiliziya ngo ndubazane mwakire. Yewe? Umusore kira. Umusore ubaha rwandiko ngo nzanire. Ku muvandimwe wanjye Rusisibiranya, banje kugusuhuza mugire amahoro. Ariko nindera. Nk'uko twabivuganye kuri ya magambo Nkubwira ko nzabigeza ku muhungu wanjye, nkabona kukugezaho igisubizo kinonosoye, ndetse tukanabifangura vuba. Umwana wanjye yabisamiye hejuru kandi aranabyishimira cyane, ngo ahubwo nguwo ahubwo nguwo umukobwa umuguye ku mutima. Yamushimiye ubwiza, amushima umutima n'ubwitonzi. None rero unyitegure kuko twabisezeranye, nk'uko twabisezeranye ko nzabikumenyesha hakiri kare, kugira ngo nze gusaba nkanakwera rimwe. Itariki idapfa idakuka ni iya 20 z'uku ya 20, nkazahagera mu masaa 4, nkazahagera mu masaa 4, mu masaa 5. Ndizera rero ko duhuje kandi ko iminsi isigaye ihagije ngo witegure. Ni jyewe ngura inzira Claudiyane. Ndabyumvise. Yewe Rumina, Ruminata. Karame. Yewe ra. Ndaje. Ariko uri he? Banguka ye. Ndaje, ndeka hariya mu gikari hari utunyabusa tw'utugori nari nanitse kugira ngo turebe ko tuzabona akabuto. Ubwo nitwo nari ndimo gutera inyoni ziva muri biriya bivumo. Nuko maze rero unteze amatwi. Babahunguze kubabwira bancire bya bitoki. Babice none kugira ngo bizabe byumutse babitare, urumva? Kandi nawe nike y'amasaka ku itariki ya 20 dufite abashyitsi. Bazaba baturutse he abo bashyitsi urinda kwinikira no gutarira? Yewe uyu mugore uzaba ubabona, yewe dore ko abagore mumaze impigi n'akayihatsi. Uzabona baje kandi n'amafaranga yanjye ntuzakoreho. Nzabasengera byera amakazi 3. Yego, noneho ga ndumva bazaba ari na benshi koko. Ni benshi nyine. Aha ese ko buri gihe ukunda kuntunguza ibintu, nuko nyine nivugira mukangira nayo. Ni ba mwana wawe se uzaba uje da? Ni ba mwana nyine, gusa urumva atahishirwa. Muraho yemwe hano, yemwe hano. Muraho. Mbese muraho namwe? Muraho neza. Yego. Ngurinzi. Muraho Rusesera. Muracyaho neza ra? Ni amahoro. Nimukomere. Nimukomere. Amakuru yanyu si meza. Kari kumana. Ngwino nkwereke abantu tura banguka. Dore turunguwe. Muraho nayo ha? Muraho namwe. Namahoro se? Namahoro. Muraho nayo mwa? Muraho neza. Amahoro. Komera komera. Ntujya ngo nawe kurangarare. Naye nkirangare kari kumana. Turadisi muturi n'unguvu bagira vuba. Nuko. Nikwe. Kose nimutambuke. Kurenzi nimutambuke dore dutebe nimicare. Murakoze. Micare, icara nawe. Nari naniwe. Nije rwose nimukomere. Muraho ariko se? Muraho neza. Mukomere mukomere. Yewe ndabona turi aho. Ntabwo turi aho da? Mwihangane. Kari kumana. Karame. Mbwira Illuminati ari. Mbwira Illuminati ari bicyazanira aba bashyitsi ariko siko mwabarangaranye. Illuminati mpereza. Ko abashyitsi mbari bicariye. Nikwe. Kirangura inzi. Murakoze murakoze. Nimure mwica ukanyota. Yewe kari kumana. Karame. Nyaruka umbwirire Apollinaire hepfo aho ngaho. Umubwire ati ngwino babashyitsi baje. Ubutumwa mbwira banguki. Ndamubwira. Abandi bo bashaka baze cyangwa barorere. Umusaza ni warumbabaje. Muraho muraho. Apollinaire mbese ugeze hano? Yinjira ngwino hita tambuka. Mukomere mukomere. Reka ntutinze. Ariko nari ngutumye umenye munyuranye nyine. Duhuriye hano ku irembo. Icara dore ngaho agatebe. Kamanzi nsuhuza abashyitsi. Muraho, muraho. Muraho, Apolina. Murakaza neza muri isanga. Mukomere. Muraho, muraho. Nari ngwibagiwe. Hariho nyir'urugo. Nyamaze y'abasaza. Mwicare kandi mwake mbe nabahaye mwinshi nyota. Ariko se bwana Rusisibiranya, abo bashyitsi bageze hano ryari? Tugira ngo sibwo bari bakigera hano. Ntabwo bari bakigera hano da, ahubwo usanze rwose aribwo bakimara kwicara nawe akayobwa ureba ni agacuma ka mbere. Ariko Ruminata sinamubonye. Ruminata arahuze, ariko wenda mu kanya nabwo araba yaje kuko Ye, muraho. Yaje ahubwo. Mwakire. Ko ntimwagize ngo nabarangara. Namuvugaga. Nari mbyutse hariya mu gikari. Hari Suraho Rumina. Muraho neza. Yego. Muraho, muraho. Muraho. Mukomere. Muraho namwe. Muraho. Muraho. Yego. Mwakire. Ni byiza rwose. Hereza na nuriya musaza. Rurengetse da anambuye abana. Rusisibiranya rero nabasabaga ijambo. Rwose nta kibazo. Ubwira umuzi ntavunika. Wambwiye ko ufite umwari, nkubwira ko mfite umusore, uramunyemerera ndetse tuvugana n'umunsi, none naje nkaba ngira ngo niba munyemereye ngire n'ikindi navuga. Ntabwo uri inzara, ntabwo uciye mu ijambo. Ibyo koko twarabivuganye. Umugeni ndamuguha unyemera ko uzaza unzaniye inkwano. None mu magambo make nicyo navugaga, ahasigaye komeza amagambo yawe. Murakoze rwose. Murakoze rwose, turabashimiye. Turabashimiye pe. Mwere mwana. Nakubwiye ko nta nkamaka mfite, ariko icyo mfite kirayibyaye. Niyo mpamvu nahisemo kuzana inkwano, nimwakire. Mpereza. Mwakire. Kandebera kiri muri iyi bahasha. Yewe Karikumana. Karame. Mba rero inkwano ntawisha abakwe n'abasangwa, mbarira Karikuma. Mbarira ndebere. Rwose ndacyaka ko ari byo byiza. 5 bose bayabone. 10 bare neza ntubareranye. 1 12 13 14 14 16. Yego nibyo, yego komeza ndareba. 18 18 19 20. Mpereza. Ni 20,000 byose hamwe. Inkwano rwose iruzuye. Yewe Rumina. Akira. Jya nijya kubika. Akira, genda umbikire. Kuri nzira rero ndagushimye rwose. Ni impamo. Amasezerano twasezeranye urayujuje. Nanjye singutenguha. Umugeni uramuhawe. Nibyo rero rwose. Ahasigaye mumwe kuri aya mazimano muri isanga rwose, nimushaka murare ni iwanyu. Akira. Akoze. Aha rwose pe, nta kindi kibazo. Nibyo koko turisanga turi iwacu. Sinakubeshya. Ariko twasize amatungo n'akarere kandi ntukayobewe si bugufi cyane. Ndabizi. Akira. Ubu kandi hari n'abavandimwe bafite amatsiko badutegereje ngo tubagezeho uko urugendo rwacu rwagenze. Oya ni murata na wundi iby'urugendo by'urugendo rwose nta kibazo, ndabizi ntabwo ari hano, ariko rero mushatse mwanarara. Mama ntabwo rwose mbaheje. Twarara da. Rwose ni iwanyu. Cyakora ntabisiga ntiyabisanze. Wakwishinga aka kayoga ntiyataha. Ndabona kanaryoshye rwose. Kararyoshye mba ndi umwami. Mwatwakiriye neza, turabashimiye, nimureke tubasezereho. Nibyo. Twabashimiye rwose, na n'ubu turacyabashima. Nanjye nabashimiye n'impamo, ndabona nta kintu nabyongeraho. Ndetse turanabashimira abo twasize imuhira ku byo mwadukoreye, ntako bisa. Nibyo rwose. None umunsi uciye ikibu, byiza nuko twataha. Nibyo rwose, reka tubaherekeze natwe. Yewe Karikumana, ari he? Ndi hano. Zana za nkoni z'aba bashyitsi ba, gira vuba ariko, zana inkoni zabo. Ariko urangariye ibiki? Muhereze ngurinzi, dore inkoni yawe. Murakoze. Mbashakiye na bya bibindi. Nibyo rwose, murakoze rwose, mwagize neza kutugenderera. Ahasigaye ubwo ngubwo naho ubutaha. Umugambi ni uwo, murakoze rwose. Ngaho murabeho. Ngaho nibabahere, mureke mbaherekeze. Tubageze ku irembo. Bizere ko muzagaruka vuba. Tuzaza vuba rwose. Nta kibazo. Mwatugejeje hano ko mbona bwije, mukareka tukirwa. Maze rero w'inzira we. Yewe, murabeho neza. Mubeho. Bisisibira, umugambi ni uwo, nta kindi rwose, naho gutaha. Iyo rwose. Ngaho. Murabeho. Ngaho ngaho. Musigare amahoro. Yego, naho gutaha. Ariko rero Rusisibiranya, ibintu ndumva bitandimo neza, rero ndakubaza tugeze mu rugo. Koko se ndabona uzi ikimbwira ra. Reka twicare nkubaze hamwe mfase n'akagwa kanje nahoranye. Nizeye ko atari ibi, ndumva binteye amatsiko ye. Cyakora ko n'akagwa kari karyoshe, uretse kuko Ahubwo mperezaho nanjye, ugize uko ntanyoye cyane, ntabwo kunywa nkifite kariya kazi. Maze rero Rusisibiranye, kuri manganya ntabwo tubikuna amanambu y'abana, nta nubwo mu muryango wacu byahozeho kuva na kera. Ndabizi rwose. Kuva na kera turabyanga. Ndabizi. Ukoze ibyiza nagushima mbanambu y'abana, wakora ibibi kandi ngakugaya. Wa, nibyo. Ngakubwira ko hari bibi, wabuze ubwenge ukikosora. Kuri mukuru se. Kandi nizo mbereye mukuru. Nabonye ibintu nsubira ibindi, ariko ngaha nabona ubukwe buntera akantu. Akantu? Mwokabyara mwe, mwokabyara. Akantu se gutekana ni kantu ki? Cyangwa hari bwaba ari uburondogozi bw'abasaza. Wenda aho nabyo. Ibintu bikaba simbimenye, wumva iri minata wawe ari kubyumva, ndetse n'uyu mwana wacu munganye ngarahari. Gusabe rwose wihute, kuko numva urantindira. Reka ngubwire mba nambuye abana. Gerageza rwose. Reka ngubwire. Ni mpamvu rwose. Kuba uri umubyeyi ugashaka gukosa umwana wawe ubugira kabiri. Ubugira kabiri? Ahari ubwa mbere bwaba bwarapfuye simbimenye, ariko nzi yuko ubukwe bupfuye barakoye bakuranura. Ariko ubundi Apolinari, ntabwo uciye mu ijambo, ibyo nabonaga bitakureba. None hari icyaciyemo simbimenye, aha. Ibi ni ibintu nkibwire rye Rusisibiranya. Uko gukekeranya niko gutuma mvuga rero nibariza, bikaba byantangaza, turi abaturanyi kandi dusanzwe tubana, nta birori na bimwe byanyumbezwamo, maze ibyo bikaba simenye igihe byabereye mba nambuye abana, birantangaje. Ariko murambwira ahari muransobanurira. Njye numva ngiye ibyo bintu. Rwose mwukagira Imana mwe. Yewe, ngeze amahirwe n'uyu musaza akaba ari hano koko, ndetse akaba ari nawe ubibyukije ubwa mbere. Ubwo se urashaka kuvuga ngo iki? Yewe. Ndakwiyamye nawe kandi. Nanjye byaranyobeye. Ndakwiyamye wa mugore we. Nawe se ndamubaza akanshira mu maso. Ariko umugore ararwaye. Byose yewe, ubu bukwe yarabuntunguje rwose. Ahari ndetse si ahari, nuko yabonaga ari mu makosa. Umwambi mba ndi Amakosa ki? Amakosa ki wa mugore we? Mvugaho amakosa wambonyeho, amakosa ki? Uwa mbere si yo hagize ikiba ko gupfa k'ubukwe bisanzwe, nibura ntibabimumenyesha akajya kwisabira ahandi, cyangwa bakamurimurira ndetse bakamusubiza. Mwana wanje, mwana wanje. Yewe, mbabwire. Bagenzi we, ibi bintu biranyobeye rwose. Mbabwire, mugomba ko Nakwiri nta handi naribonye. Ruminata rwose, ndagusabye imbabazi rwose, ibyo bintu ugumya kumbwira ntabwo mbyumva. Nyamara navuga we Rusisibira. Ahubwo mugomba kuba mutanze mwebwe. Aha. Urumva nta nubwo muzi rwose nicyo nshaka kugeraho, mushakaho iki? Mbasabye gusa yuko mumpa amahoro, nta kindi. Umukobwa ni uwanjye ujye Rusisibiranya. N'uyu nyina usakuza ntacyo yabihinduraho, nta n'ijambo rwose, naramukoye. Ariko ugomba kumva inama. Nta nama numva, kandi ntanakomeza iri jisho nzarinoboramo. Iki nzarinoboramo rwose, nakwirukane. Twakubwiraga niba udashaka kumva Apolinari, ni musabye akazi imbabazi. kawe Umukobwa mwana. wanjye ninshaka nzamukosha na gatanu. Uzabaye wifashe. Uzagira inge nyemera azajya Ni akazi kundeka. kawe, Ibyo ni si akazi ibitinya rwose. kawe. Nzarubona kandi mutsinde rwose. Jye mbabwire Rusisibiranya, mbakurire inzira ku murima, urumva? Niriya nka mwana mwebwe, wanjye, numva. niriya nka muvuga muzamureba niyo nzayiheza. Uzayiheza? Ijya nkwano nzayiheza. Ewe. Ndetse n'ibirimba nari amafaranga 20,000 batanze ngo ni inkwano, nayo nzashyiraho data yagiye. Nimushaka mushyire umutima mu nda. Nturoho nta mwambaro uvuga ngo wahashye kuri ubwo buryo, nintamenya simba narawakiriye. Nongere mbivuga ndyungemo. Ngaho vanimwe. Nongere ndyungemo. Ngaho yivanemo. Bivuge mbisubire, urabaga wifashe. Yambura ijugu nyungu none uri kuvuga utyo. Twabyaye benshi, twabyaye benshi, mwoka byaramo. Rwose data, uyu ibyo akora rwose nanjye byaranyumve. Kandi Njye kwa mukobwa we, simbyumva rwose. Ndakwiyamye muganye. Ndeka mwana wawe. Ndakwiyamye. Njyewe rwose Ndakwiyamye we, niba ushaka no kwishingira uzijyane. Icyakora ni akazi ke, azabyibonera kari kera. Kubona aho azabona natihana. Apolinari. Aha. Apolinari rwose. Gusa nuko Mbabarira nanjye utahe. mpemukira. Ndatashe mwana wanjye. Ntahe, nagutumiye, naguhaye inzoga, asigaye taha. Ndeka rwose, aradushebeje mwana. Ndatashe ariko ntashe mbabaye mwana wanjye, reka nigende. Naho ubundi nzaba ndeba. Taha rwose, mbabarira. Reka ngende ku mahoro mwana wanje. Ni impamo. Ariko nzaba mbari nyamwanga kumva ndiyanze kumva. Igendere rwose bitaduteranya. Genda agasaza kavuga n'ibyo katazi, zabikize kaza kwita mu mata nk'isazi. Ke. Byasiro, ni ukuvuga ari ugutaruka, kuvuga ari ugutaruka, muragenzwa n'amahoro? Yewe, ni amahoro. Ejo hari umuntu wo mu byinaha yaciye hakurya hariya mu rw'iwacu mu gutumaho, avuga ko nzanyaruka nkaza kukureba. Cyakora niba yarantumikiye simbizi. Wese namubonye. Uretse ko nyine ngize amahirwe nkaba mpababonye, mpabasanze muhari, mwahinze hafi. Ntabwo yahageze rero. Reka ta. Yari uw'amahoro se? Yari uw'amahoro, ntacyo. Namubwiraga ko nzagera hano, yandi ntazasanga mwagiye kure. None ubwo atanahageze ntacyo bitwaye, ubwo mpabasanze. Ni byiza rwose. Cyakora nyine usibye ko nanje kukubaza igihe tuzagera kuri komini kwandikwa. Umuhungu wanjye yarasheze ngo iyi mpeshyi itaha nibwo ashaka kurongora. Koko? Nanjye ariko ndasanga nta mbogamizi dako amasaka azaba yeze se n'imicyo kandi izaba iriho. Umuhungu wawe yarasabye se? Sangana mpinga ntumuzi, ni umwe mukwe wawe mvuga. Ugiye se ngo ndivuga ni ubuhe? Mukwe wanjye ko numva nta mukwe mfitera? Ni umuhungu wawe se wasabye iwanjye? Rwendeze ntabwo umuzi? Niba muda. Sangana turi kumwe. Akaba umwana munganye nka ntabwo rwose. Yusufu mbwira, ndabyumva simbizi da. Ese Rusisibira, inkuru igiye kuba impamo koko? Inkuru ikize kandi? Ubwo se ntiwigeze nkana? Urakomeje? Ugiye kwibarisha ibintu uzi neza? Ariko urandenganye. None se sinzi uwo yasabye, yewe n'uwo muhungu wawe simuzi. Ubuze ubwo ntazi n'igihe byabera, urumva kuko nabuzwa n'icyo gutangara. Erega baravuze ko ngo urajya utinya icyo rubanda bavuze. Bamvuga se baravuze. Urakomeje se? Icyo bamvuga byo ni akazi kabo. Ubuse yewe ibyo nkubwiye ko nta mugeni wawe rwose mfite muri uru rugo. Nta mugeni nigeze nguha. Uwo muhungu uvuga wasabye iwanjye ntawe nzi. Nibyo nkubwiye. Nanjye se n'ubwa mbere umbonye? Ntabwo ari ubwa mbere nkubona, ariko se hari icyo wari wagize umbaza cyerekeye umugeni? Ariko se urakomeje koko? Ndakomeje rwose, ubuse ndakubeshyera iki? Ubuse wibagije amagambo twavuze ahangaha ejo bundi? N'abantu bari bahari. Wambwiye amagambo ki? Ayo washubije se birayobewe? Ubuse ari abantu nasanze aha, ari abo twazanye, ye? Ubuse kuri igitangaza koko? Koko? Ariko nahoze ngira ngo urasetsa none wabikomeje. Ni igitangaza rwose. Ndabona rwose wumumirije neza neza. Cyo ni igitangaza ye. Umva reka nkubwire rero. Amasezerano twagiranye urayazi. Rusisibiranya Njyewe rwose ndakwihoreye, amategeko arahari, tuzakiranuka. Niba mu gihe nta masezerano nawe nzi. Ayo masezerano nta yanjye naguhaye. Nta masezerano nawe nzi rwose, ni ibyo ngibyo nicyo nkubwiye. Ntabwo nagukwereye rero. Ngwiki? Ntabwo nagukwereye. Wankwereye iki? Hari abagabo, hari abagabo. Uzabaza. Ibyo byihorereye. Uzabaza. Rusisibira. Uzi ko bakumenya ngo nuko erega nabyumvise ngira ngo ni inkuru. Ngo hari abagabo. Nagize ngo ni imbarirano. None uzabazane. Yewe, reka uzabazane. Rusizi, enda n'inzoga yawe. Ndagiye. Bishyira aho ngaho nyine. Ndayinywa nyine. Ndagiye ariko tuzakiranuka. Abagabo bari bahari ye. Ubukwe ntabwo buzamo abantu bakeya. Uzabazane noneho. Ibyo byo byakuzanye kuza kundimanganya. Genda. Reka nkwereke. N'ikibindi cyanjye nushaka ariko kigumane. Reka nkwereke rwose ndagiye tuzakirana. Kireke nushaka kukijyana. Uzandunura ye, uzasubiza inka yanjye n'inzoga zanjye. Uzakubaka ndetse. Genda. Si ikibindi kimeneka. Ntayo uzabona. Nanjye sinoroshye. Ntayo uzabona. Genda. Sinoroshye. Babarira. Urabeho. Genda. Kiro tugende. Yego. Aho mwantumye ndabazanye bwana Burugumesitiri. Twatinze gato ariko kubera ko umupira wigeze kudupfumukiraho mu nzira. Mbwira abo muzanye binjire. Ubwiye n'abandi bahoze hanze aho ngaho kare, umenya ariho bakiri. Hanyuma uzane cya kigabo kiri mu kasho rusisibiranye. Kiravuga. Kubaza. Buri mwinjire. Mwinjire. Icyo nabatumije rero si ikindi. Ndagira ngo ushyire ahagaragara ibyakozwe byose n'umuntu witwa Rusisibiranye uriya mureba. Umuntu rwose wagerageje gushyingira umukobwa umwe abantu babiri koko. Oya rwose ni igitangaza. None ibikorwa bye byose byaratahuwe kubera ayo makosa ye yose ahantu atya ku buryo bukurikira. Ciki mu byumve. Katwumve. Icya mbere, gusubiza muri hano amafaranga y'igihumbi indishyi y'akababaro y'amafaranga 500. Ndacyakomeza. Mana ntirenganya. Kwishyura byanafashe 20,000 by'umurima atigeze amuha. Murakoze mubyeyi. N'amafaranga 2000 by'indishyi y'akababaro. Amategeko ariho. Icya gatatu, gusubizanya babiri inka ye akamara indishyi y'akababaro y'amafaranga 1500. Icya kane, gusubiza Myasiro inka ye n'amafaranga y'inzoga yasabishije 3000 akagerekaho n'indishyi y'akababaro y'amafaranga 1000. Murakoze bwana Burugumesitiri rwose. Icya gatanu, kwishyura nguri inzira amafaranga 20,000 by'inkwano n'amafaranga y'inzoga yasabishije 3000 n'indishyi y'akababaro y'amafaranga 1000. Icya gatandatu, kuriha amafaranga 9000 by'amande yacishije aba bagabo uko ari batatu. Icya karindwi, gufunga iminsi 7 y'igihano gitegekwa na komine. Nibyo. Icyo gifungo si cyo mwakimbabarira rwose. Icyo gifungo rwose nabasaba ko mwakimbabarira rwose. Icya munani, yaba atari ibyo byose nyuma y'iminsi 30 agashyirwa mu mucamanza, ibyo bikagurishwa ku ngufu za leta, amafaranga avuyemo akishyurwa ibyo byose watwaye rubanda. Oya ndacyakomeza rwose. Mushatse rwose mwaca inkoni zamba. Namwe mumenye yuko ubutegetsi ari cyo buberaho. Ikindi nakongeraho nuko ubutegetsi atari gateranya imiryango. Noneho muri bariya bamusabye umugeni waba akifuza gutunga umukobwa Rusisibiranya, we ntabwo yahabwa ibyo ibye, ahubwo yakomeza agasaba uwo mukobwa agashyingirwa, kuko uwo mwana agiye iyo ndebye ko nabibonye nasanze nta kosa yigeze akora. Uzi se umuntu yamwizera nde? Ndasaba ijambo bwana Burugumesitiri. Buretse Rusisibiranya, urumva ntacyo uri bwongereho urubanza rukijijwe ku byo ari igihugu rwose ntacyo, ariko mwari mukwiye kumbabara kuko ibyo bintu byose ntabona aho mbikura. Amafaranga ni menshi cyane kandi n'icyo gihano cya komine uwo icyo gifungo cy'iminsi 7 niba giye kimbabaje cyane cyakomeye, ahubwo mwambabarira nkaba nagenda nkareba uko nagerageza gushaka amafaranga. Ariko urakabura imbabazi nibagufunge rwose, ndabasabye rwose. Ahubwo nibagufunge vuba vuba, nufunga uzahita utanga ibyo byose. Usibye ko Myasiro yasabye ijambo nta kintu rwose murabona mwangabanyiriza rwose. Myasiro hari ijambo asabye. Murakoze bwana niba cyemera icyo nagira ngo mvuge bwana Burugumesitiri, Rusisibiranya uyu nguyu yampemukiye yari inshuti, kandi umukobwa we rwose ararengana, ntabwo ari we wabigize, ntiyigeze abenga umuhungu. None njyewe niba atabyanga nuko yazashyingira uko bisanzwe. Ibyo uzagenda ubyumvikana na Rusisibiranya, ntibigomba kureba Burugumesitiri wa komine kuko si uzaza kugusabira. Murakoze bwana Burugumesitiri. Genda uciye ku mugaragaro uko byumvikana, ahubwo ntibahite bafunga Rusisibiranya uriye amenye yuko nyuma gatumva ahubwo amenye yuko neza yuko ntabwo yihute mujyana. Naramubwiye.